kurambirwa kwiganyira hasigaye igihe gitoya uzaza ntazatinda araje umukwe araje bana b'Imana umukwe araje haleluya mucana amatabaza ya haleluya bekunanirwa bekurambirwa twiganyira. Hello friends, welcome back. If you sick of, hope you are fine. That's why I'm going to teach you opposite or contrary. If you continue this lesson, you can continue and you can catch everything. You can catch, listen what I told you. That's why I hope you're fine. Inshuti nziza mukurikiye, amahoro Imana bane namwe. Muri aka kanya tugiye kubigisha isomo ry'imbusane. Ubwo mwumva ijwi ryacu ritari kumvikana neza, batangiye tubasaba imbabazi, so I apologize for that. Tubasaba imbabazi kuri ibyo babigishije turwaye, ariko kwanga gusiga isomo kubera ko uyu munsi niwo tugomba kubahaho isomo mukaryiga bikabagirira akamaro. Iyo uzi imbusane biragufasha cyane kuba wasimbuza ijambo runaka. Niba uri urugero umuntu arakubwira kugenda kugaruka, muri wowe uba ufite amagambo abiri, rimwe ryemeza irindi rihakana. Ni ukuvuga ngo urugero hano ruravuga ngo opposite means pardon. If you are walking to school and there arise you forget your math homework, turn around and walk in the opposite direction to go back and get it. You say yes or no. We are on opposite sides of the debate. Opposite means that if you are working school and realize you forget your math homework, turn around and walk in the opposite direction to go back and get it. You say yes, but say no. We are on opposite side of the bed. Ni ukuvuga ngo aha ngaha ushobora kubibagirwa wenda n'urugero n'ikayi ya homework uyibagiwe, ukaba wari uzi ko urayijyana ariko ukagenda wajya mu nzu ugasanga wayibagiwe. Aho ngaho nawe nimba usa hari icyo wari wiyemeje ariko bibaye ngombwa ko kikuguruza. Ni ukuvuga ngo uhinduye icyerekezo, uragarutse. Muri wowe rero haba harimo yego cyangwa oya. Niyo mpamvu rero iyi ari debate, ari guhakana muri wowe, ufitemo guhakana no kwemera. For example here, twabonye ingero aha ngaha, amagambo murabona mudasobanukiwe tutabashije kubasobanurira, mutwandikire muri komenti, tube twabasubiza wenda tumaze gukira muri aka kanya, hanyuma dukomeze isomo ryacu. Hano turabona ijambo easy. Easy ni ikintu cyoroshye, difficult ni ikintu gikomeye. Input bivuga ikintu kitarimo ikintu. Input, imposite ni full.
fail, opposite pass. Kuvuga ngo iyo utatunze urimuka. Fate, fate, opposite ni skin. Fiction, fiction, opposite ni fact. Fix, black. Flat, flat, opposite ni hill. Float, opposite ni sink. Ugly, opposite ni beautiful. Ugly ni umuntu urakaye, utarakaye nyine. Nawe nyumva. Yes. Give, receive cyangwa se take. Gloom, gloom, opposite ni cheerful. Go ni calm. Guilty, innocent, innocent ni kuko innocent ni umuntu w'indakemwa rwose. Niyo atari w'indakemwa nyine tunayumva. Happy, sad cyangwa se unhappy. Hakaza hard, hard ni positive, soft, iyo kidakomeye kiba cyoroshye. Hakaza harvest, harvest opposite yayo ni plant. Plant nibuke ko ari uguhinga cyangwa se ari ugutera. Harvest ubundi ni gusarura. Hakaza health, health iyo atari ubuzima bwiza uburwayi. Nanjye ndarwaye rero, I'm not healthy, I'm sick. Hakaza grief, grief opposite ni joy. Hakaza poor, poor iyo atari poor abari rich, abari rich iyo atari poor. Hano twongera tukabona lazy, lazy, contraire yayo ni working, working. Liar, kubeshya. Iyo atari liar abari ukuri, kuvugisha ukuri, utabeshya kuvugisha ukuri. Hakaza light, light opposite yayo ni heavy. Hakaza like, ni dislike. Hakaza liquid, likely, likely, unlikely. Lonely, lonely, long, long, short. Iyo atari kirekire aba ari kigufi muri make. Hakaza loss, loss, tight. Hakaza sky, sky ni earth cyangwa se wow. Hakaza ni kuvuga ngo sky ni ikirere, earth ni isi cyangwa se wow. Love ni hate, iyo atari urukundo nyine aba ari ukwanga. Black, black iyo atari umukara aba ari umweru. Black, white. Forget,
remain. Iyo atari kwibagirwa abari kwibuka. Hakaza mix ariyo chord as hit. Hakaza mix ariyo separate. Hakaza moderate ariyo extreme. Hakaza modern ariyo ancient cyangwa se tradition. Hakaza moist ariyo daily. Hakaza moon ariyo sun. Hano tubona happy windi nayo tubona ko ari sad, iyo twishimiye ibindi bibabaje. Hakaza more ni less. Hakaza most, iyo atari most haba ari layest. Twongera tukabona hano irindi jambo rishobora kuba ari rishya kuri wowe, unfortunately cyangwa se unfortunately, biterwa n'uburyo ubusoma, ariko mu rurimi rwumvikana unfortunately cyangwa se unfortunately. Ukabona yuko insana yayo ari fortunately cyangwa se fortunately. Tukabona rose atari rose abona ope. Hano tukongera tukabona ahandi havuga ngo brown ni dark. Iyi tubibutse ko umuntu ntabwo umukara, ahubwo tuvuga igikara, kuko hari abantu bakunda kuvuga ngo black. Ari black ahubwo ni dark. Ushobora kuba dark man, dark woman, like that. Iyo utari inzobe aba ari umuhungu. Tukabona stone ubundi ni urutare cyangwa se amabuye. Iyo atari amabuye ari umucanga, sand. Tukongera tukabona irindi rise ni love. That's the end. Ni ukuvuga ngo iyo atari ukurira ari guseka. Na like ahangaha ubundi buduhaye iryo nota kugira ngo mwe mudushyire